Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi turabashuhuje. Kuri uyu munsi turi kumwe n'umushyitsi Deogratias Twagirayezu, akaba ari umuganga, akaba afite impamyabushobozi mu by'ubuganga, akaba yaragerageje kudushakira ibisobanuro ku mikorere y'ubwishingizi bwo mu Rwanda, imikorere ya za mituweli zo mu Rwanda, kuko abantu benshi bavuga ngo mu Rwanda bateye imbere, ngo bafite mituweli kandi ngo ntazo bari bafite kera, ngo abaturage bose bashobora kwivuza, ariko iyo usesenguye usanga ibyo bintu byose bavuga atari byo. Uyu mushyitsi rero turi kumwe, Twagirayezu, Dr. Twagirayezu Deo, akaba yaragerageje kudushakira ibisobanuro by'ibibazo byinshi. Akaba rero turi kumwe hano muri studio za radiyo inkingi kugira ngo dushakire ibisubizo na bimwe ku bintu bamwe abantu benshi bibaza. Ubwo rero nkabarangira Deo, bwana Deo, ubanza usuhuze abatwumva n'inshuti za radiyo inkingi. Ndagusuhuza Primitive, umunyamakuru wa radiyo inkingi. Ndagushimira kandi kuba wantumiye muri iki kiganiro. Nshimira n'abari buze kudukurikira, n'abandi bose bazashobora kugikurikira hanyuma yaha. Murakoze rero, ubwo ndagira ngo tube twatangira icyo kiganiro nk'uko binsabye. Murakoze, nk'uko amaze kubivuga muri studio ya radiyo inkingi, uyu munsi muri kumwe na Primitive Mukarwego. Ubwo tukaba tugerageza kugira ngo uyu mushyitsi dufite aze kuduha ibisobanuro. Nk'uko nari maze kubivuga rero, wagerageje kwibaza ku bibazo byinshi ku bijyanye n'ubuzima, ku bijyanye n'ubwishingizi, kuko ibintu byinshi muri iki gihe byasubiye inyuma cyane. Abantu benshi ntibashobora kwivuza, abantu benshi ntibakibona imiti, abantu benshi ntibabona n'abaganga, cyangwa ibitaro byinshi bigafunga kubera yuko iriya mituweli nubwo bavuga ngo irakora, ariko n'ubwishingizi muri rusange ntabwo leta igiha nk'ibitaro ibikoresho cyangwa igice cyayo igomba gutanga. Ibyo bintu byose bikaba bidindiza imikorere ya buriya bwishingizi. Hari nk'ikibazo ngewe ngira ngo wenda ube wabwira bumva radiyo inkingi, buriya bwishingizi, iriya mikorere yatangiye ite, yatangiye ryari? Urakoze kuri icyo kibazo. Ndagira ngo mbabwire muri make kuri ya porogaramu y'ubwishingizi bw'ubuzima yatangiye nyuma y'inama yabereye mu mujyi wa Bamako, mu gihugu cyo muri Mali. Yari ihuje abayobozi b'ubuzima mu bihugu bya Afurika, mu bihugu bya Afurika. Iyo nama ikaba yari igamije kwiga ukuntu yashyira mu bikorwa imyanzuro yari yarafatiwe yari yafashwe muri uwo mwaka, ifatirwa mu Burusiya. Iyo myanzuro akaba yari igamije kwegereza abaturage ubuzima bw'ibanze. Muri iyo nama y'Ibamako rero hafatiwemo ibyemezo. Iby'ingenzi nyine nicyo ngicyo cyo kwegereza abaturage ubuzima bw'ibanze, kandi ubuzima bufite ubuziranenge. Ariko kandi icy'ingenzi, ubwo buzima, ibyo bikorwa by'ubuzima bigahoraho, nta kuvuga ngo umuntu agiye gufata umuti muri farumasi ngo bamubwire ngo umuti ntawuhari. Icyo gihe iyo nama yasabye ko buri gihe imiti yahora muri za farumasi ku buryo uyikeneye ayibona nta mbogamizi. Ikindi iyo nama yari yasabye ni uko abaturage bo ubwabo bagomba kugira uruhare mu iterambere no mu gutsura ibikorwa byose by'ubuzima, noneho bakaba babigiramo uruhare rusesuye. Ahangaha ni ukuvuga ko basabaga ko abaturage ubwabo bashobora gutanga uko bifite kugira ngo ibyo bikorwa by'ubuzima bagaragaze ko bashobora gufata ubuzima bwabo mu bikorwa byabo, bakabigiramo uruhare rugaragara. Ariko kandi kuri iyo ngingo, nubwo bagomba kugira uruhare muri ibyo bikorwa by'ubuzima, hafashwe umwanzuro ko batagomba guhutazwa, cyane cyane iyo babuze amafaranga yo gutanga. Muri icyo gihe leta igakora ibishoboka byose kugira ngo bavurwe ku buntu. Ubwo rero nyuma y'iyo nama byabaye ngombwa ko ibihugu bishyira mu bikorwa iyo myanzuro. Mu Rwanda basanze ko kimwe bakora kugira ngo ibyo bikorwa ibyo byemezo bijye mu bikorwa
ari gushyiraho uburyo bw'ubwishingizi bw'ubuzima. Ubwo buryo rero bahisemo babwise ngo ni ubudehe. Ntabwo ndi buze kugaruka ku byerekeye ubudehe kuko byavuzwe na bagenzi banjye mu minsi yashize, ariko icyo navuga ni uko ubudehe ari uburyo bumwe abanyarwanda bakoreshaga mu kugira ngo bafatanye, cyane cyane mu byerekeye n'ubwubatsi cyangwa se ubuhinzi. Ibyo rero ubwo budehe bwagiyeho batangiye kubwiga mu mwaka w'ibihumbi 2001, ariko bujyaho ku mugaragaro mu mwaka w'ibihumbi 2005. Muri ubwo budehe babushize mu byiciro hafi 7, ariko iby'ingenzi, icyiciro cya mbere cy'ubudehe ngo bakise abatindi nyakuja. Muri abo batindi nyakuja ndetse bavuga ngo bamwe ni abahanya, ngo hari n'abatindi buri imidigiri n'izindi nyito. Ikindi cyari kirimo abatindi, ikindi kirimo abakire bifashije, ikindi kirimo abakungu. Ibyo byiciro rero ko ari 7 ntabwo byaje kubonera abaturage, ku buryo bakomeje kwijujuta. Noneho bigeze mu mwaka w'ibihumbi 2014 haza ivugurura ry'ibyo byiciro, haza ibyiciro 4, ariko noneho bitarimo za nyito. Icyiciro cya mbere ngo cyari kigizwe n'abantu barya bibagoye, ngo batagira aho baba. Cya kabiri cyari kirimo abantu bafite aho baba, bakabona n'icyo kurya, ndetse bafite n'akazi akazi akariko kose. Icya gatatu cyari kirimo abakozi ba leta bo mu rwego ngo ruri hasi ya diregiteri, noneho n'abakozi bo mu bigo byigenga n'abacuruzi baciriritse. Icya kane cyari kirimo abandi basigaye, ni ukuvuga ngo bafite amaduka n'amagororwa. Ariko igitangaza ni uko nko muri kiriya cyiciro cya mbere kirimo abantu barya biboranye, batagira n'aho baba, ibarura ryasanze ngo ari abantu 16%. Ariko ugereranyije n'ukuntu mu Rwanda babaho, uriya mubare ni mutoya ukurikije ukuntu abantu batakamba buri munsi, nuko ubona imibereho yabo, usanga uriya mubare ni mutoya. Nyamara bariya bo mu cyiciro cya nyuma cy'abaherwe basanze ngo batageze ni igice kwijana. Ubwo ni ukuvuga ko ngo abantu bafite amaduka, bafite amazu akomeye, amagorofa n'ibindi, ngo bari munsi ya 1%. Urukumva ko bidashoboka. Ugerageje ukareba abantu bacuruza muri kiriya gihugu, mu mujyi wa Kigali wonyine wababara, wajya mu zindi ntara wababara. Abantu bafite amaduka muri kiriya gihugu wababara. Kuvuga rero ngo bari abantu ni igice kwijana, kibageze no kuri 1%. Urukumva ko harimo ikintu kitumvikana, mbese wagira ngo ni cya kindi cy'itekinika. Ku byerekeye ibiciro rero, bari bitwa batindi ngo bagomba gutanga 3,000, ngo ariko ngo leta ikabatangira 2,000, noneho ikindi gisigaye bakakitangira. Ntibyumvikana rero umuntu uvuga ngo ntashobora kurya ntashobora kubona haba, ukuntu ujya kumusaba amafaranga 1,000. Icya kabiri n'icya gatatu ngo batanga 3,000 ku kwezi, nayo icya kane batanga 7,000 ku kwezi. Ibyo byiciro rero uko bigenda bihindagurika, wagira ngo harimo ihuzagurika. Icyo nakubwira nuko nk'ubu ngubu muri mwaka wa 2019 bongeye kubihindura, babikura kuri 4 babigeza kuri 5, ariko inyito bazihaye ku bwanjye numva zitumvikana, mbese nta kubyumva biragoye. Izo nyito ngo ni iya mbere ngo yitwa Ndinda, iya kabiri yitwa ngo Ingemwe, iya gatatu yitwa Urunyange, iya kane ngo yitwa Bandebereho, naho iya nyuma ngo yitwa Rugerabicu. Wumvisha ayo mazina kugira ngo wumve niba ahuje n'imibereho myiza y'abaturage, birakomeye. Ku bwanjye ndabona ari amazina y'amagenyuranyo, ababikoze bonyine nicyo bazi impamvu babikoreye nicyo bashaka kugeraho. Ndumva kuri icyo kibazo cya mbere ari byo ngibyo naba mvuze, wenda ufite ikindi waza kukibaza. Urakoze Dr. Deo Twagirayezu.
kuri ibyo bisobanuro duhaye ni ibintu nk'uko bivuga, ni ibintu bitumvikana n'amazina asa nk'ayasuzugura abaturage, cyangwa se ibintu ikinyarwanda gihanitse cyane ku buryo abantu yamvuga ngo yo kugenurana hari. Hakaba hari ikindi kibazo rero abantu benshi bakunze kwibaza, nanjye nakibajijeho, ni ibibazo nubwo wari utangiye kubivuga, hari n'ibindi bibazo. Ubwo ni ibihe bibazo iriya porogaramu y'ubwishingizi ihura nabyo nk'uko wari utangiye kubivuga byo kwaka amafaranga abaturage, ariko wenda hari n'ibindi bibazo, ubwo tukaba twagira ngo utunyurire muri make ibyo bibazo iriya porogaramu ihura nabyo ibyo ari byo. Ikibazo cya mbere cyerekeranye n'uko porogaramu yizwe. Iriya porogaramu urebye nyine nk'uko nari maze kubivuga, ibyo byo guhuzagurika biragaragara ko mu iyigwa ryayo nta ruhare abaturage babigizemo. Iyo babigiramo uruhari, ibibazo byavutse ntibiba byarabaye. Iyo porogaramu yagombye kuba yarashingiye ku bibazo byabo, siko byagenze. Rero bisa n'ibintu bajya bakabaturaho nta ruhare babifitemo, kandi ibyo ni ikosa rikomeye, kuko porogaramu nk'izi ngizi zishingiye ku myumvire y'abantu. Icya mbere, ugomba kugirana inama n'abo baturage ukumva ibyumviro byabo, kuko porogaramu nk'iyi ngiyi kwitura ku bantu bari bamaze imyaka n'imyaka bavurirwa ubuntu, ukaza mu gitondo ngo mugomba gutanga amafaranga, ntabwo kugira ngo babyumve ntibyoroshe. Ugomba kubateguza bakumva ko iyo porogaramu bazaniye ari iyabo, nabo bakayigiramo uruhare rugaragara, mbese bakumva ko ari iyabo, ko bagomba kuyishyigikira. Icyo ni ikibazo cya mbere batitayeho. Ikibazo cya kabiri ni cya kinini nari navuze, hariya gushyira abantu mu byiciro. Biragaragara ko habayemo ruswa, ni na bya bindi bisi tekinika. Iyo ruswa nta kuntu umuntu yatangaga ruswa nka bariya cyane cyane bifite, batanze ruswa kugira ngo babashyire mu cyiciro kiri munsi y'icyo bakagombye kujamo. Ikindi ni tekinika. Itekinika, urabona nka bariya abantu bashize mu cyiciro cya mbere ngo ni 16%. 16%, je ku bwanjye ndabona ari bakeya nkurikije ibyo numva n'ibyo mbona muri kiriya gihugu. Ariko rero banze kubagira gutanga umubare nyawo. Iyo batanga umubare nyawo wari kuba nka 30 cyangwa 45%. Banze gutanga umubare nyawo rero kugira ngo ya porogaramu yabo yo kwesa imihigo itagwa kuri bamwe. Uzi ko iyo bavuze ngo ntabwo wesheje imihigo barakwirukana ku kazi. Ubwo rero babikoze, bavuze ngo mu Rwanda ngo abakene ni bakeya, kugira ngo batange iyo sura y'iterambere ry'igihugu, kandi iyo sura batanze atariyo. Icyo ni ikibazo cya kabiri. Cya gatatu, nk'uko wari utangiye ubivuga, ni inyito ya biriya byiciro by'ubudehe. Iyo uvuze ngo umuntu n'umutindi nyakuja, ni nk'aho uvuze ko yaba yararazwe n'umurage wo kuzahera mu butindi, cyangwa se ngo umuntu ngo ni umuhanya, ni umutindi buri. Izo ni inyito nyandagazi zishingiye ku ivangura, zitakagombye kugaragara mu gihugu nk'u Rwanda, cyane cyane ko mu Rwanda rwa mbere abantu bakeneye babagaho, ariko hari uburyo bafatwaga nta kunenwa. Ibi rero byo kubita ari amazina nyandagazi bikaba atari umuco mwiza. Ikindi umuntu yavuga ni ikoreshwa ry'ingufu muri iriya porogaramu y'ubwishingizi. Uzi ko birazwi kandi binaravugwa, kuva mu mwaka w'2008 aho iriya porogaramu yemewe noneho ku mugaragaro, ndetse bikaba n'itegeko ryo gutanga iyo mituweli. Abategetsi bamwe babandi nyine bakora n'ibyo batategetswe, batangiye guhutaza abantu ngo batange mituweli ku ngufu. Urugero naguha ni nko mu ntara y'Amajyepfo, abaturage bajyaga guhanga ikintu mu isoko, cyangwa se bagiye kugurisha ikintu, bya bintu baguze cyangwa bajyanye kugurisha,
bakayibaka, noneho abategetsi ubwabo bakaja kubigurisha kugira ngo iyo mituweli kundi iboneke. N'ubundi aho ngaho mu ntara y'Amajyepfo, urugero natanga ni nk'ahantu mu murenge wa Ruhashya, hafashe icyemezo cyo kugira ngo abantu bajya mu gusenga nko ku cyumweru cyangwa ku sabato babatangire mu mayira babaze mituweli, ukibaza aho kujya gusenga na mituweli byabihuriye. Mu tundi turere nko mu karere ka Gasabo no mu province y'Amajyaruguru habaye ibintu by'amarorerwa, ku buryo nko muri Gasabo ngira ngo ntawe uyobewe ukuntu bafataga abantu badafite mituweli bagiye kwivuza bakabagira imfungwa mu mavuriro. Mu Ruhengeri ho naho niko byari bimeze, ariko bakoze akarushyo ku buryo bajaga no mu ngo zabo bari mu bitaro kujya kureba niba bafite amatungo, y'amatungo bakayashorera bakayazana nabo bakayafunga mu bitaro. Urukumva ko iyo mikorere atari idahwitse. Ikindi umuntu yavuga kuri iyi porogaramu y'ubwishingizi, umuntu aratangira amafaranga ya mituweli, muganga yamwandikira ordonnance yo kuja gufata imiti muri farumasi, yagerayo bati imiti ntayihari, akibaza ya mituweli wa mwaka imariki. Ubwo rero iyo abuze imiti yirwariza ku bundi buryo, nibwo ubona bamwe bagiye mu mafarumasi yigenga, kandi kugira ngo ubone amafaranga muri ayo mafarumasi yigenga ni ikibazo gikomeye. Abandi bagahitamo kujya kwivuriza muri babavuzi ba gakondo, abandi bagahita kwambuka imipaka baje gushaka imiti mu bihugu u Rwanda rufitanye mu bihugu byo hakurya y'imbibi, cyane cyane mu gihugu cya Kongo no mu Buganda. Uretse ko hari amabwiriza ashobora kuba ngo yaratanzwe kugira ngo abantu bere kujya baja mu Buganda, urenze kuri ayo mategeko wenda nk'ugiye nko kwivuza baba warafashwa akaba yagira ibibazo bikomeye. Ibyo ni bimwe mu ibibazo byerekeranye n'iyi porogaramu ni birebire. Ibyo ni iby'ingenzi, ariko ni byinshi cyane kubivuga byafata igihe kirekire. Murakoze. ariko sinzi wenda uraza kubitubwira mu kindi gika. Hari waruvugaga ibibazo bikunze kuboneka muri bibazo muri ya porogaramu y'ubwishingizi bwa mituweli. Ni uko hari ibintu nagiye nsoma cyane cyane mu binyamakuru bigeze no kuvugaho kenshi cyane ko abaturage bagiraga ikibazo cy'amakarita, kuko hari abantu bishyuraga nka mituweli, noneho babandi bagomba kubaha amakarita ya mituweli ntibayabahe, kandi ikarita ngo bagomba kwikoresha umwaka ugashira ikarita batayibonye. Niba umwaka ushize batayibonye ntibigeze bivuza kuri iyo karita, kandi umwaka ukurikiyeho bakagomba gutanga andi mafaranga kugira ngo babone indi karita, kandi yayandi batanze nta kintu yabamariye. Ubwo ngubwo ntabwo ari ibintu by'ubujura, ntabwo twabifata nk'ibintu byo sinzi ko mu Kinyarwanda nabivuga, byo kuhansona abaturage kandi amafaranga batanze ntagire icyo abamarira. Icyo ni ikibazo gikomeye kandi gifite ingaruka kuri iriya porogaramu, kuko niba utanze amafaranga yawe muri uyu mwaka w'2019 umwaka ukarangira nta karita ubonye ishobora gutuma wivuza, uri kumva ko umwaka w'2020 ntibazaza kububwira ngo tanga amafaranga y'uwo mwaka n'ayandi watanze umwaka utarigeze wivurizaho. Icyo ni ikibazo. Ikindi ingaruka kuri icyo ngicyo ni uko abo bantu banga gutanga amafaranga, noneho bakaja kwivuza muri babavuzi ba gakondo. Ntabwo abavuzi ba gakondo bose mbarwanya, harimo abakora uwo mwuga koko kandi bakagira akamaro abaturage, ariko hari n'abandi bafite gahunda yo kunyunyusa abaturage ngo barabavura kandi nta nicyo bamariye, ahubwo za ndwara bagiye kubivuzaho zigakomera ku buryo zishobora kuba zabahitana. Urukumva ko ari ingaruka. Yaba umuntu yabonaga iyo karita ya mituweli ku gihe akaja kwivuza, izo ngaruka zose nizagombye kubaho. Ikindi cyerekeranye n'ibyo by'amakarita, ubundi urabona nk'ikarita umuntu ayivurizaho, umuryango wose ugomba kuwivurizaho. Iyo umwana ataragera ku myaka 18 biteganyijwe ko aba ari kuri iyo karita y'umuryango. Urukumva rero niba ababyeyi babuza ayo mahirwe yo kwivuriza kuri iyo karita barishye, n'abana babo bose bavutswa uburenganzira bwabo bwo kwivuza. Niba
ari nk'abariya abana bari munsi y'imyaka 5, ubundi bariya abana na abantu bagomba kwitabwaho ku buryo bw'intangarugero. Urukumva rero kugira ngo yere kwitabwaho kubera ko yabuze ikarita kandi atari impamvu zimuturutseho, ni ikibazo gikomeye. Kuko watangiye bivuga koko buriya ni uburyo bw'ubujura, ndetse umuntu yavuga ko buvanze n'ubugome, kuko icyo gihe uba ushaka kuvutsa umuntu ubuzima bwe. Urakoze. hari ikindi kibazo nibaza, sinzi niba uri bukivuge, ariko kubera ko wari uri kuvuga kudusobanurira ibibazo byinshi biri muri ya porogaramu ya mituweli, hari ibintu byigeze kuvugwa cyane mu makuru, ndetse baza no kuvuga gutanga nk'urugero rw'ibitaro by'Igahini. Ibitaro by'Igahini kuko byagize gutya bikavuga ko bigiye gufunga imiryango yabyo, bigeza ngo naho diregiteri wabyo, umuyobozi mukuru w'ibyo bitaro, ngo ajya abwira abarwayi ngo bajye baza gusenga, ngo azajya bafasha gusenga kuko nta miti afitiye kubavura. Kubera iki? Kubera yuko hari igice kimwe muri biriya bya mituweli leta iba igomba guha ibitaro, hakaba n'igice yego ibitaro biba bifite. Icyo gice leta iba igomba guha ibitaro cyo kongerera ya yandi umuturage yatanze. Leta nayo ngo ntabwo ijya itanga. Uravuze uti abaturage banga gutanga amafaranga. Ese umuntu yavuga ko banga kuyatanga, cyangwa nuko ntayo baba bafite, nta bushobozi baba bafite bwo kuyatanga? Kuki leta se noneho yo idatanga igice cyayo igomba gutanga kugira ngo ibitaro bishobore gukomeza gukora neza? Icyo kibazo ni cyiza. Nk'uko bivuze, ntabwo yanga kuyatanga. Hari igihe yanga kuyatanga kubera impamvu ebyiri. Iya mbere, ashobora kuba atayafite. Iya kabiri, ashobora kuba ayafite ariko akanga kuyatanga kubera ko nta icyatanye kizaboneka. Niba avuga ati ngende yatanze kugira ngo uzabone imiti muri farumasi, none ya miti sinyibona, rimwe na rimwe afata icyemezo cyo kwitanga iyo mitiweli. Ikindi, noneho urabona nk'uwo muyobozi w'ibitaro wavuze ngo ahasigaye no gusenga. Yego, amasengesho ni ngombwa, ariko hari igihe nayo agira ubundi bufasha bundi. Ibyo rero biterwa hanini nuko yamfashanyo wavuze leta itanga, rimwe na rimwe itanga ikerewe, ndetse rimwe na rimwe hakabaho ibirarane. Ubundi narebye nsanga leta itanga ku ngengo y'imari ya buri mwaka. Nk'ubu ngubu mu mwaka wa 2017 leta ivuga ko yatanze 16% aturutse ku ngengo y'imari muri uwo mwaka. Ariko bisasenguye neza, biriya birimo tekinika. 16% urebye ntabwo ariyo, kuko muri ayo 16% hari inkunga ibiturutse hanze, no iturutse hanze y'igihugu, cyangwa se ya yindi itangwa n'ibigo by'amadini biri mu gihugu. Kuko narabaze nsanga urebye neza amafaranga leta itanga mu bikorwa by'ubuvuzi ntabwo arenze 6%. Icyo bishaka kuvuga ni iki? Bishaka kuvuga ko ari amafaranga yandi barenzaho na yandi aturuka mu mfashanyo ziturutse hanze, cyangwa se ibikorwa by'amadini akorera mu Rwanda. Ibi ngibi rero babikoze, bavuze ko batanga 16%, ayandi banga kuyavuga. Ariko ni ikibazo gikomeye, kuko mu nama yabereye Abuja muri Nigeria, ibihugu byose biri ku mugabane wa Afurika byemeje ko muri bije z'igihugu buri gihugu kigomba gutanga nibura 15% kugira ngo abaturage bashobore kubona ibikorwa by'ubuzima. Urukumva rero ko kugira ngo berekane ko bari gukurikiza icyo gipimo cyafatiwe mu nama ya Abuja muri Nigeria, bo baragiye bati twebwe dutanga 16%, ariko umubare mbumbe ntabwo ari wo, kuko babariramo n'imfashanyo ziturutse hanze. Ngira ngo urumva ikibazo kirimo. Urakoze cyane. Ikindi kibazo nibaza kandi n'abantu benshi bakunze kwibaza, ese abantu bafite buriya bwishingizi nk'uko babivuze, iyo bamaze gutanga ayo mafaranga, ese twavuga yuko babona serivisi z'ubuzima uko bikwiye, uko babyifuza no mu gihe? Icyo kibazo ni cyiza.
urebye koko kugira ngo abantu begerezweho babone ziriya serivisi z'ubuzima hari ibintu byinshi bigomba kuba byujuje. Icya mbere ni ibikorwa remezo by'ubuzima. Ibyo bikorwa remezo twavuga nk'ibitaro, twavuga ibigo nderabuzima, twavuga abakozi, abaganga, abaforomokazi, ababyaza n'ibindi. Dufashe nk'urugero rw'abaganga, nkurikije raporo nigeze kubona yo mu mwaka w'ibihumbi 2017, abaganga mu Rwanda bari 1392. Ubwo ni ukuvuga babiri ku bihumbi 10, nyamara umuryango mpuzamahanga wita ku buzima uteganya ko haba umuganga umwe ku bihumbi 10. Abaforomo bari 10,795. Ubwo ni ukuvuga umuforomo umwe ku 1094. Igisabwa ni uko haba umuforomo umwe ku baturage 1000. Ababyaza bari 750. Ubwo ni ukuvuga ko ari umubyaza umwe ku bantu 465, kandi hasabwa umubyaza umwe ku bihumbi 3. Abakozi bakora muri za laboratwari bari 1543. Ubwo ni ukuvuga umukozi umwe wo muri laboratwari ku bihumbi 7 hafi 700, kandi igipimo ni umukozi umwe ku bihumbi 5. Indi raporo nanone yo muri uwo mwaka igaragaza ko mu Rwanda hari ibitaro 46, harimo 5 by'icyitegererezo, ari bya bindi bita ibitaro nyine bivura indwara zingize zananiranye mu bindi, cyangwa se ibitaro byigisha abakozi bo mu buvuzi, binakora n'ubushakashatsi. Ibyo bitaro byari 5 muri biriya 46 navuze. Ariko igitangaje ni uko muri ibyo bitaro 5 by'icyitegererezo 4 biri mu mujyi wa Kigali. Ibigo nderabuzima byari 499, ku mirenge 416, za dispensaire zari 406, ku tugari 2148. Hano kuvuga ko hari dispensaire imwe ku tugari 5, kandi hateganyijwe ko nibura akagari kagira dispensaire. Iyo urebye rero urasanga aya mavuriro adahagije ku buryo bushimishije, ariko kandi inzira iragenda, ubirebye wagira ngo ibipimo u Rwanda rwagezeho ni ibipimo bishimishije. Nyamara ntabwo ariko bimeze, kuko hari raporo yindi yasohotse muri uku kwezi kwa gatandatu ivuga ko mu cyaro cyo mu Rwanda hari umuganga umwe ku baturage hagati y'ibihumbi 25 n'ibihumbi 60. Iyo raporo kandi ikavuga ko ku bitaro 5 by'icyitegererezo 4 biri mu mujyi wa Kigali nk'uko nabivuze. Ikindi bavuga nuko hari ambulance ni za zindi bita imbangukiragutabara, hari ambulance 240. Iyo urebye izo ambulance rero 240, kandi buri bitaro bigomba kugira ambulance. Ni ukuvuga ko ukuyemo ambulance zo kugana kuri biriya bitaro 46, harasigara ambulance 200 zigomba gusaranganwa mu masantere de sante 499. Urukumva ko 200 ari nkeya. Umaze kuzisaranganya ayo mavuriro, ibyo bigo nderabuzima, harasigara ibigo nderabuzima 299 bitagira imbangukiragutabara. Ni ukuvuga ko ibigo nderabuzima 60% biriho bitagira ambulance. Kandi akamaro ka ambulance nyirangurakazi,
ambulance nizo zijana abarwayi zibakuye muri ayo mavuriro ziyajyana mu bitaro byo hejuru byo mu turere, nizo zijya gufata imiti, nizo zikora akazi kose, nizo mbese ni imbangukiragutabara nk'uko iryo zina ribivuga. Urukumva rero iyo zidahari nawe watekereza ingaruka zishobora kuhaba. Niba ambulance idahari, wenda bashobora kujyana nk'umurwayi ku bitaro ku buryo bwihutirwa, tuvuge nk'umubyeyi uri kunda, noneho ya ambulance niyo bagomba kwihamagaza mu birometero 20 kugira ngo izahagere. Urumva ni ikibazo gikomeye. Avuga rero ko ibikoresho mu Rwanda bihagije cyangwa se abaganga bahagije, ngira ngo waba wibeshya, ndetse na ryaterambere bavuga ntabwo ryaba ari byo, kuko ntibashobora kuvuga ngo hari iterambere mu gihe hari umuganga umwe ku baturage 60,000. Ntibashobora kuvuga ngo hari iterambere umurwayi agomba gukora ibirometero 10 kugira ngo ajye kwivuza. Ubundi mu gihugu gifite amavuriro meza kandi akora ku buryo bushimishije, kugira ngo bavuga ko umurwayi agomba gukora ibirometero bitarenze 5 kugira ngo agere ku vuriro avurwe. Ariko noneho urikije niba hari dispensaire imwe ku turere 5, nawe reba ibirometero umuntu azakora kugira ngo aviwe agere kuri iryo vuriro, birenze hafi ibirometero 8, azagerayo ameze ate? Ibyo ni ibibazo bikomeye, birahari. Iryo terambere bavuga niba rinahari riri ahantu hamwe mu mujyi wa Kigali, ariko mu tundi turere ndakubwira ko abaturage bafite ibibazo by'ubuzima biremereye cyane. Urakoze cyane kuri ibyo bisobanuro duhaye, kandi mbona yuko hari ibinyamakuru byinshi bikunze kubivuga byuko hari abantu barwara bakagomba guheka nk'ababyeyi bari kunda, bagomba gukora ibirometero bigeze nko kuri 20, bamwe bakabyarira mu nzira. Hari abandi bavuga yuko n'ahari izo mbangukira gutabara, ahubwo hari aho udashobora kugera kubera ko nta mihanda ibihari nk'uko babivugaga. Rero iterambere ryabo abari baringa. Hari urundi rugero nigeze kumva rurantangaza cyane, kuko bavuga ngo baba barateye imbere. Hari umuntu wari urwaye afite ikibazo cy'umwingo, ubundi umwingo barawubaga na kera mbere yuko FPR ifata ubutegetsi barawubagaga nta kibazo, umuntu agashobora gutaha mu bitaro bimwegereye. Ariko yarawurwaye ngo bagomba bamuha rendezvous yo kuzaza mu mezi arenze, ubanza yamba kuza nyuma y'umwaka. Wibaze rero inkuba guhera rendezvous nyuma y'umwaka, indwara ishobora kuguhitana cyangwa ukarwara n'izindi ndwara. Ibintu byinshi rero muri programu y'ubuzima hari ibintu byinshi bitagenda neza nkuko wabivuze. Hakaba hari ikindi nagira ngo mbabaze wowe dogiteri wakoze mu by'ubuvuzi kandi ubona uko bikora. Hakorwa iki kugira ngo ibintu ya programu y'ubuzima igende neza n'ibibazo birimo bishobore gukemuka? Ibigomba gukorwa ni byinshi. Icyambere tugomba kumenya ko porogaramu nk'ingiyi ni porogaramu ishingiye mu guhinduka kw'imyumvire y'abaturage. Abo baturage bavuga ni babandi bari mu cyaro, kandi tuzi ko mu Rwanda 80% batuye mu cyaro ndetse banararenga. Ubwo rero niba ushaka kugira ngo iyi porogaramu ishinge imizi, ni ngombwa kwegera bari abantu 80%, ukabegera ukumva ibyifuzo byabo. Ugomba kubasanga, ntubicare mu biri Kigali ngo ugiye gukora porogaramu yabariye abantu utazi ukuntu babaho. Icyo nicyo kintu cya mbere. Mugende muganire, bakubwira ibibazo byabo, wumve ibitekerezo byabo, ukuntu ibyo bibazo bishobora gukemuka. Noneho ukurikije ibyo bibazo, ukurikije n'ibyifuzo byabo, ushobora gukora noneho porogaramu y'ubwishingizi by'ubuzima nziza. Kandi icyo gihe noneho ntawe uzayisubiza inyuma, kuko ibyifuzo byinshi nibo bazaba barabitanze. Ahangaha umuntu yakwifashisha, ngira ngo uzi ko muri buri karere cyangwa se mu kagari
hari abantu nakwita ko ari abantu bafatwa nk'abantu b'icyitegererezo, abantu bareberaho mu mibereho yabo bakabumva bashaka kuba nkabo. Abantu ushaka gukora porogaramu nk'ingiyi ugomba kwegera abo bantu, akaba ari bo baje imbere mu gushyira mu bikorwa porogaramu nk'ingiyi. Kuyishyira mu bikorwa haba mu kwiga uko izakorwa, haba kugenzura uko igenda itera imbere, niba hari amakosa agakosorwa mbere, niba hari ibigezeho ukabishyigikira. Abo bantu rero ni ngombwa, nibo bagomba kuba fondasiyo y'iyi porogaramu nk'ingiyi. Ariko uko bigaragara mu Rwanda, iyi porogaramu ishingiye ku bantu bitwa ba daso. Bariya ba daso nibo birirwa biruka mu baturage ngo bari gushaka imisanzu y'ubwishingizi, nibo birirwa bandika abantu batabutanze, nibo birirwa bajya kubarura imitungo y'abantu ngo bayigwatize. Kandi uzi ko ba daso n'abandi bitwa ngo bavuga ngo ni abaroko defense. Bari abantu kubashyira muri porogaramu nk'ingiyi ni uburyo bwo kuyica, ni uburyo bwo kutayiteza imbere. Bizwi ko bari abantu bahutaza abantu. Ngira ngo byagaragaye kenshi nk'hariya muri Nyabugogo, iyo babonaga abantu nk'abo abaturage barirukaga kandi baje kwishakira wenda udufaranga twatuma bishora n'iyo mituweli. Abantu rero nk'abo umuntu arababona akiruka. Sinibaza rero ukuntu ushobora kuzana umuntu nguwo wabaye ruvumwa mu baturage ukamuzana ngo niwe ugiye guhindura imyumvire y'abaturage. Ntibishoboka, baramuhunga. Ukumva rero porogaramu ntacyo ishobora kugeraho. Nibarebe abantu bafataho nk'ibyitegererezo, none aba aribo bajya mu tunama ngishwanama tw'iriya porogaramu. Ba daso n'abandi bakora n'inzego z'umutekano bazibukire iyi porogaramu. Icya kabiri ni n'ubushobozi buke abantu bafite. Kugira ngo icyo gishoboke rero, leta igomba kugikemura. Yagikemura ite? Ariya mafaranga itanga ni makeya, mu ngengo y'imari bagomba kuyongera. Hanyuma bariya abantu bitwa uvuga ngo ni abantu batabona icyo kurya, nabo batabona aho baba, kubabaza amafaranga ni ukubasonga. Hari uwakwibaza ati ese abo bantu ko ari benshi amafaranga azaturuka he? Amafaranga siyabuze, kuko hari asesaguzwa mu bintu bidafite akamaro kandi yagombye kujya aho ngaho nyine hakenewe. Ayo mafaranga aragomba kongerwa. Ikindi cya kabiri numva ngewe kigomba gukorwa nuko hashyirwaho ikigega ngoboka cy'ubwishingizi bw'ubuzima. Icyo kigomba kujyaho, kuko niba umuntu ari mu gihugu runaka afite uburenganzira bwo kubaho, kugira ngo rero agomba kwitabwaho akavurwa. Ikindi, afite uburenganzira ku mutungo w'igihugu. Uwo mutungo w'igihugu winjiza amafaranga mu bukungu bw'igihugu. Ntabwo rero umuturage agomba guhezwa muri uwo mutungo w'igihugu. Niyo mpamvu nge numva hagomba kujyaho ikigega ngoboka cy'ubwishingizi bw'ubuzima, nibura buri akajya atangwa amafaranga yo kugira ngo azagoboke abo bantu badafite ubwishingizi, badashobora kuvurwa, cyangwa se babandi bananirwa kuvurwa mu gihugu, bagomba kuja kuvurirwa hanze y'igihugu ariko kubera mikoro ntibishoboke. Ubwo rero ayo mafaranga agomba kuva mu mutungo kamere w'igihugu. Tuzi ko u Rwanda rufite imitungo kamere, turavuga hari za pariki zisurwa zinyiza amafaranga, hari ibinombe by'amabuye y'agaciro, ibyo ni ibya buri wese, hari ibiyaga bikoreshwa bikinjiza amafaranga. Amafaranga avuye muri iyo mitungo kamere hagombye gufatwaho nibura 10%, ayo nimvuze ni makeya, akaja muri kira kigega ngoboka buzima. Ahandi hagomba kuva amafaranga ni muri biriya bigo nyaburanga by'igihugu. Biriya bigo nyaburanga bw'igihugu ni umutungo w'abaturage bose, ntabwo ari umwimerere wa bamwe. Amafaranga avuyemo agomba gufasha abo bantu batishoboye kugira ngo babe bashobora kubaho. Icyo kigo rero ngoboka nge ndumva
kigomba kubaho. Ikindi ni byerekeranye nuko urabona hejuru nakubwiye ko nk'ibitaro by'icyitegererezo 5 biri Rwanda, 4 biri mu mujyi wa Kigali. Urebye ikarita y'ubuzima, ikarita y'ibikorwa remezo by'ubuzima, ndashaka kuvuga nk'amavuriro, ibitaro, ibigo nderabuzima, za poste de santé, iyo urebye usanga ayo mavuriro n'ibyo bitaro bicukiye ahantu hamwe, ahandi ugasanga nta gikorwa cyakorwa. Nagwa nk'urugero, iyo urebye ikarita y'u Rwanda urasanga amavuriro menshi ari mu ntara y'Iburasirazuba no mu mujyi wa Kigali. Wajya nko kureba nk'Igitarama ugasanga muri iyi myaka 25 bura butegetsi buri ku gihugu nta vuriro rishya ryigeze ryubakwa. Ahangaha ukumva ko ari ikintu cy'ubusumbane mu gihugu. Nkaba rero nje numva hakwiye kuba igishushanyo mbonera cy'ibikorwa remezo by'ubuzima, noneho niba amafaranga abonetse icyo gishushanyo akaba ari cyo gikurikizwa, hakubakwa ibitaro ku buryo bwateganyijwe cyangwa se ikigo nderabuzima ku buryo bwateganyijwe, atari bya bindi byo kuvuga ngo perezida cyangwa minisitiri w'intebe agiye ahangaha bamubwiye neza ati byembereye ibitaro, bemereye ikigo nderabuzima. Ibyo ngibyo bigomba guhinduka, hagomba kuba igishushanyo mbonera kigomba gukurikizwa, noneho kandi kigakurikizwa hakurikijwe bya bipimo mpuzamahanga. Niba hari ikigo nderabuzima ahangaha, hari ibirometero bigomba kuba biri hagati y'icyo kigo nderabuzima n'ikindi, kugira ngo ibyo ngibyo bishoboke nuko hagomba kuba hari igishushanyo mbonera kigomba gukurikizwa. Ikindi nuko twavuze ko hari abantu bavurwa bagera igihe cyo kujya gufata imiti bakayibura. Iyo bayibuze, navuze ko baje muri bari abavuzi ba gakondo. Abo bavuzi ba gakondo nabo ntitugomba kubibagirwa. Ubu ngubu ni ngombwa ko babona amahugurwa, bagakora akazi kabo bazi icyo bakora, atari bya bindi byo kuvuga ngo ndafata amafaranga kugira ngo niramukire. Mbese bagomba kubona amahugurwa, bagafatwa. Ntabwo navuga ko ari abavuzi bemewe, n'abavuzi ba gakondo, ariko bunganira abavuzi ba leta. Abo bantu rero kandi wabyanga utabyanga barakora. Ugomba kwemera ko bakora rero, ariko kugira ngo bakore neza ni ukubaha amahugurwa, ni ukubakurikirana kugira ngo buzuze inshingano zabo nk'uko bikwiye. Icyanyuma narangirizaho ni uko nko muri ya raporo navuze yasohotse muri uku kwezi kwa gatandatu, Minisiteri y'Ubuzima ivuga ko abaganga hafi ya bose bacucitse mu mujyi wa Kigali, ku buryo n'abarangije bose baza birukira mu mujyi wa Kigali, noneho mu cyaro ugasanga ntabahari. Kugira ngo icyo kibazo kizakemuke ni ugukora ikintu nakwita agahimbazamusyi kuri abo baganga bakora mu cyaro, kugira ngo niba umuntu agiye gukora mu cyaro, kuko hari imbogamizi kuba mu cyaro, ariko ubonye ikintu kiguha imbaraga zo gukora mu cyaro, ndumva byafasha kugira ngo abantu bose baje bareka amavuriro mu cyaro bihutire mu mujyi wa Kigali. Bizatera ingaruka zikomeye mu minsi iri imbere, ku buryo urumva ntabwo abantu bose baje baza kwivuriza i Kigali, ntibishoboka. Icyo kibazo kigomba kwitabwaho, bakarebera abo baganga n'abandi bose mbese bakora mu cyaro ikintu nakwita agahimbazamusyi nk'uko byari bisanzwe. Ako gahimbazamusyi kari gahari nyuma za 1994. Ndibuka ko amavuriro hafi ya yose yafashwaga n'imiryango mpuzamahanga, noneho ku buryo leta yahembaga abakozi, ariko iyo miryango mpuzamahanga ikagenera agahimbazamusyi abo bakora muri ayo mavuriro no mu bitaro. Nyuma rero aho u Rwanda rutangiye
bagiye kuvuga ko rutera imbere batangiye kuvuga bati se kiriya gihugu kivuga ko gitera imbere kivuga ko kiri ku gipimo gishimishije ndetse bavuga ko gishobora kuba kiri muri bitanu bya mbere bya Afurika, gukomeza kubaha inkunga si byiza ko twaberekeza ahandi hantu bayikeneye. Ubwo inkunga yaje kugabanyuka, noneho babandi bayibonaga bumva babuze ikintu mu buzima bwabo. Nibwo rero benshi bavuye mu mavuriro ya leta bakaja kwifungurira za kabine zigenga, abandi bakaja kwishakira ubuzima mu bindi bihugu babona bahemba neza. Ubwo rero ni ikibazo gikomeye nacyo kigomba kwitabwaho. Kubw'amahirwe nuko ibintu nk'ibi ngibi biri muri porogaramu yacu y'ishyaka rya FDI, ndumva nuko badufata nk'abantu nyine barwanya leta, nyamara barebye porogaramu yacu ibi byose tuvuga ko bigomba kuzamura ubuzima bw'abaturage byose birimo byubahirijwe, ndumva hari ikintu cyahinduka. Ndumva aricyo navuga kuri icyo kibazo. urakoze cyane. Ndumva wari ugeze ahari nko ku musozo kubera ko ndabona n'amasaha ari kudushirana. Niba hari ikindi kintu ushaka kongeraho cyangwa se ikintu usozereza wowe nk'umukomiseri we muri FDI, uvuga nk'uko wari utangiye kubivuga uti twebwe dufite porogaramu yacu kandi biriya byose baramutse baduhaye uburyo bwo gufatanya nabo ubutegetsi tukabihindura tukageza ibikorwa byose by'iterambere ku baturage, kuko nk'iyo urebye muri rusange koko usanga ibikorwa by'iterambere byose babishyira mu mujyi wa Kigali kandi abaturage bose badatuye mu mujyi wa Kigali. Ubwo rero ndagira ngo ube wadusozereza iki kiganiro nk'uko wagitangiye, utubwira neza usozereza ku musozo icyo urangiza utubwira icyo muri FDI nk'uko wari utangiye kubivuga mushingiraho muteganya, mwumva mwabwira abaturage muti twebwe turamutse dufasha ubutegetsi dore ibyo twabagezaho. Wari utangiye kubivuga ariko noneho udusozereze kugira ngo duha abandi mikoro kuko amasaha aradushiranye. Nibyo koko, reka nsoze mbwira abantu badukurikiye n'abandi bazadukurikira, mbwira cyane cyane abantu bafite imyumvire idashimishije ku bantu turi muri opposition ko turashaka ibyo bikorwa bibi bihinduka. Ntabwo rero leta igomba kudufata nk'abanzi nk'uko presidente w'ishyaka Victoire Ingabire akunze kubivuga. Turi abantu bo kunganira leta iriho, nibumve ko tutari abanzi, turi abavandimwe kandi dukunda igihugu. Ntabwo gukunda igihugu ari umwimerere wa bamwe, abagomba kugikunda n'abaturarwanda bose baba mu gihugu baba bari hanze. Abanyarwanda bose bakunda igihugu. Niba bakunda igihugu rero ntibagomba guhezwa mu bitekerezo byo kugira ngo kiriya gihugu gitere imbere. Nk'uko nabivuze nari ntangiye kubivuga, porogaramu politike y'ishyaka FDI irahari kandi niyo dukomeza gucengeza mu bantu mu banyarwanda aho bari hose. Iyo porogaramu irashaka kwegereza abaturage ubuzima bwiza nk'uko nabivuze. Porogaramu yacu irashaka ko buri muturage agira uruhare mu iterambere ry'ubuzima mu gihugu. Kugira ngo ibyo ariko bigerweho nuko agomba kumva, ntabwo agomba guhezwa mu byemezo bifatwa mu gihugu. Bagomba kumva ibyumviro bye, bagomba kumva ibyifuzo byabo, bityo niho igihugu kiziyubaka, kuko ntigishobora kwiyubaka kidashingiye ku byifuzo by'abaturage. Icyo nicyo duhora tuvuga mu ishyaka ryacu rya FDI. Ikindi nuko dusaba ko igihugu nk'uko nabivuze hariya cyo nise igishushanyo mbonera, nuko nta terambere rishobora kuzamuka turere tumwe na tumwe duhejwe mu bukungu bw'igihugu. Niba ari iryo vuriro rijya ahantu hakenewe, uretse kuvuga ngo rigihari ari uko umutegetsi runaka akomoka hariya, cyangwa se ko perezida cyangwa se minisitiri w'intebe yagiye kuhasura nk'uko nabivuze. Ibyo ngibyo bigomba kuvaho, hagakorwa ibintu byateguwe. Ibi byahutihuti burya nibyo bidindiza iterambere. Ikindi
ni iriya ruswa navuze. Ruswa ni tekinika, kuko turi kuvuga ibintu by'iterambere, turarivuga muri rusange no mu buzima ku buryo bw'umwihariko. Ibintu by'itekinika bakunze kuvuga ngo ikintu byo kurwanya ruswa n'ibindi ngo nibo ba mbere, ariko burya babivuga batazi ibyo bavuga, kuko mu Rwanda mu nzego zose urebye harimo ikintu cya ruswa. Ruswa igiye kuzamunga kiriya gihugu, iryo terambere bavuga ntirizagerwaho nibatarwanya iriya ndwara ya ruswa. Nicyo narangirizaho. Ubwo rero nkaba nagushimira ko wantumiye muri iki kiganiro. Wenda nizera ko n'ubundi igihe uzankenera ku bibazo cyane cyane numva mfite bumenyi, ntabwo nzatinda kukwitaba. Murakoze. Murakoze Dr. Deo Twagirayezu. Nkaba nari nibagiwe wenda kubwira abantu bumvise iki kiganiro bakurikiye FDI radio ya Inkingi, kuri umwe mu bakomiseri ba FDI uri hano mu gihugu ku mugabane w'Uburayi. Ubwo nkaba mbashimiye, kandi nk'uko bivuze ukaba wenda uzongera kutuganirira ku kindi gice, kuko ntago ibyo twavuze ari byamaze amatsiko, ibibazo birimo byamaze amatsiko abantu bose bafite kuri iriya mikorere ya iriya porogaramu. Ubwo naho ubutaha mukomeze kugira umunsi mwiza.